Murakoze cyane Etienne Karekezi, nongeye kandi guha ikaze mwebwe mwese mukurikira ijwi ry'Amerika mu kiganiro gisesengura amateka. Iki ni ikiganiro cya gatatu kuri kudeta yabaye mu Rwanda mu mwaka w'1973. Mu kiganiro cya mbere twibanze ku byabaye mu ijoro ry'itariki ya 4 ishyiri ya 5. Iyi niyo izwi nka kudeta yo ku wa 5 Nyakanga umwaka w'1973 yakuyeho uwari perezida w'u Rwanda Gerigori Kayibanda agasimburwa na General Major Juvenal Habyarimana. Icya kabiri tuvuga kwifatwa n'ifungwa rya bamwe mu banyapolitiki ba hafi bakwanaga na Kayibanda. Dukurikije abatwandikiye n'ukuntu ibi biganiro byagiye bihererekanwa ku mbuga mpuzambaga, byatweretse ko mwabishimye. Hari benshi muri mwe mwatanzeho ibitekerezo, muratwandikira, muraduhamagara, mudufasha gucukumbura ku bindi bintu mwumvaga bikenewe gusobanuka. Byose tuzabizirikana kandi tuzakomeza gucukumbura, kubera ko abenshi mwanditse mu buryo bunyuranye. Twanze guhita dukomeza ibiganiro uko twabiteganyaga, duhitamo kubanza kugaruka ku bitekerezo byanyu. Niyo mpamvu ikiganiro cy'uyu munsi tugiharira hanini ibitekerezo byanyu. Urubuga abatanze ibitekerezo ku biganiro bibiri byahise, turahera kuri Colonel BM Balthazar Ndengeyinka. Mu mwaka w'1973 yari sous-officier, arangije kwiga mu ishuri rikuru rya gisirikare, ubatuye mu gihugu cy'Ubusuwisi. Aratanga igitekerezo ku byo Colonel Atanaje Gasake yavuze mu kiganiro cya mbere. Colonel Ndengeyinka, kaje neza ku ijwi ry'Amerika. Je navuga ko ubundi yari kapiteni de somene, nta nubwo yagombaga kuva aho ngaho mu kigo, yashobora no kuba umuntu, ariko kuhanyura akavuga ko aho agiye gushaka Habyarimana, akamubwira ngo ni Kanombe, ati niwe rigereka tunyuraho. Je navuga yuko ari mu Kiyovu, ngiye kumujyana i Kanombe atabishaka. Namwumvisemo n'ubwoba ko akeka kuba yarafashwe, ku buryo wenda no kunyura kwa Habyarimana aho yagira ngo amwereke ko hari ikibazo. Ibyo ntibishoboka rwose. Ibyo biriwe mu kigo, biriwe i Kigali, bari bafite dosiye cyane. Kandi uwo munsi ntabwo ariwo bavuga ko kudeta yari ihari. Mu kwezi kwa 5 2004 hari kudeta yari yateguwe, niko byavuzwe bukeye, kandi iyo kudeta Gasake yari irimo, yari ishingiye kuri inite ya Gasake, yari Bugesera, yagombaga ngo kuziga kwa kudeta barayitangiriye, ku buryo kuva icyo gihe umwuka wa kudeta wari uhari. Ku buryo kuri wowe ntabwo ari ibintu byagwiririye Habyarimana nk'uko abivuga? Ntabwo byamugwiririye kubona ko nta na insida yabaye, ntaho barasa isasu ngo ubone ko harimo ikosa, harimo igihunga cy'ubwoba cyo kwihuta ku muntu utateguye. Ntabwo ari byo. Buri muntu wese araza ahari, bari bazi umuntu wayifunguzo za magazine rumwe, nta musirikare w'induga wafashe ku mbunda, bose bari barebaga, waza bakazikwima bakaguta ku ruhande, undi akaza bakayimuha gutyo, kandi nta yemererwa mirimo. Ibyo ni ukubeshya. Kudeta kuri twebwe yarateguwe, kubera ko bigaragara ko za mutation z'abaofisiye zo muri iyo minsi bagiye bakuraho abanyenduga bakabigizayo kuri komandoma, abakiga bakabazana. Natanga urugero kuri i Kanombe, ikigo cyayoborwaga na Major Simba, yari umunyagikongoro. Abari bamukurikiye ni babiri, ni Rwigamba w'umunyacyangugu na Maniraguha w'umunyarugengeri. Rero Rwigamba w'umunyacyangugu bigaragara ko atarimo, kuko bamuhaye invitation mu matariki yegereye. Bigara rero Simba na Maniraguha, Simba baramuhamagaje muri leta y'amajyaruguru, hasigara noneho Maniraguha yari muri Dar es Salaam, ubwo niwe watanze amategeko ku basirikare bose i Kanombe. Igihe ibara Rwigamba batari bamuha invitation, yari kuba yenda badashaka babimenyetse atarimo neza. Kandi kudeta irangiye, Rwigamba bakamugarura bamujyana muri presidence ngo ni protocole iki. Ntabwo byagaragaye ko Rwigamba yabonye invitation cyangwa kandi yarayibonye. Ikindi ni PM, kompanyi PM yateyorwaga n'umuzungu mu birigi witwa Omar Digwa, wari umwungirije, yari Musonera Colonel, yari suriye icyo gihe. Logikuma ku bisanzwe Musonera agomba kumusigariraho, aho kugira ngo bamuhe romize bayiha bagosora, kapiteni bagosora, kandi afite indi nitategeka ya kompanyi Kigali. Nuko bategetse kompanyi pe na komanda Kigali kandi muri serivisi.
kandi koko kudeta irangiye mu matariki ya 8 yabonye bimunaniye musonera musubiza komandoma ya PM, ariko kudeta yarangiye ukabona ko batashaka musonera akomanda barimo gukora kudeta. Rero abivuga yuko yateguye. Ndagushimiye cyane bw'aka kanya uhaye ijwi ry'Amerika. Urakoze nawe. Tukiri ku byo Colonel Ndengeyinka yavugaga mu kanya yerekana ko kudeta yateguwe, uwategekaga i Kanombe ni Colonel Aloyse Simba, ari mu badufasha kwandika no kumvikanisha amateka kuri iyi ngingo. Colonel Simba, mwumvise Ndengeyinka ibyo avuga byabaye mu kigo mwayoboraga, murabyibuka? uretse yewe na Munyandekwe Ndaruhashya bari abandi bagiye mu byayi n'abandi ni perezida wa repubulika yadeside kugira ngo bajye aho ngaho nta n'ubwo ari Habyarimana. Nyuma yaho nyine abo bantu baragarutse, imitasiyo yabaye general avaka Rwigamba agenda, hari n'ubu hari n'abandi bo mu ngeza mitasiyo uretse iwanjye n'ishyikare byarabaye n'ahandi. None ngiye kubabaza ikibazo, munyemerere ntibabaze kubera ko mu kubaka amateka dukeneye ukuri ku bintu bimwe na bimwe. Iyo mushubije amaso inyuma, hari abavuga yuko uwo munsi wa kudeta yuko mutari mu kigo mwayoboraga, ko ahubwo mwashoboraga kuba mwari mwafunzwe kugira ngo mutaza kubarwanya. Mwari hehe muri iryo joro? Ntabwo nafunzwe kuko yaratelefoniye sagatwe ya telefone yete à la maison, nabwiye ahubwo mafamba ntatumenya hagiye kuba kudeta kuko le premier juillet Kayibanda yari yavuze ngo bashaka gukora kudeta n'abayikore. Bampamagaye muri iryo joro, natekereje impamvu bampamagara muri iryo joro apareye kandi nsaga kuvuga ngo jye narashaka numva nanjye nari umusirikari, ntabwo nari umuntu de moindre valeur. Natekereje ko bishoboka kuba ari kudeta, ariko ntabwo nabonye, nabwo nabwiye umugore wanjye ntumenya agiye kuba kudeta, arambwije atatu niba kwica se, ndamubwira ngo kugira ngo banyice ndi nk'intura mu rubingo, nagenda nkajya kubona nabo abategetsi ibyo bategeka ndemera ibyo ngibyo, ariko sinshaka kugira ngo bazanase nahunze. Bari kunzira Munyandekwe baramuhamagaye, we noneho we Munyandekwe arahunga. Bamuzanye bamukubise ndetse banamuciye n'ugutwi, bamukomerekeje medire, hanyuma turamuvuza. Nicyo gituma tuvuga ngo ikudeta Habyarimana wayikoze kuko nta n'umwe umuntu wari uhari muri ibyo bintu byabaye, nta n'umwe nanditse rubuga ubwo wari shefu cy'amajoro, wari shefu wari utuye i Kigali, ntabwo yampamagaye n'abagize shefu cy'amajoro apure, ntabwo yari bavuga ko bamuhamagaye. Hanyuma Munyandekwe mumaze kumuvuza mumushyira mu bakamarade? Yego niko byagenze nyine, twaramusinyishije n'abandi bose pratikoma nawe twese twasinye kose nibwo Habyarimana yakoze, kuko ntabwo nta n'umwe wari wabigiyemo. Ariko hari abaje rurandama, abariya bari Cyangugu cyangwa bari Gisenyi, ubwo buri muntu yaraza akabonana nawe akajya kwicara ahantu, hanyuma noneho bagakora inama n'asambure twese turi hamwe. Nubwo habaye za mitasiyo, ahubwo muri juin baratanze za mitasiyo nk'uko nguwo abivuga Ndengeyinka. Rero ndabona ko ari ibintu bisanzwe mu Baniraguha niwe wasimbuye afite Baniraguha n'uwo mu Ruhengeri. N'ubwa mbere biroriya niyo kudeta ko bari Rwigamba babonye za mitasiyo, ntabwo bayiteguye kuko ntabwo numva ko Toleroma ntabwo nayiteguye, sinzi ko ari n'undi wayiteguye. Ni ukuvuga yuko mwayiyitiriye rero? Afite ntabwo twayitiriye, ahubwo Habyarimana dutangira ni Habyarimana yakoze kudeta, inuza asosiye bagiye abwira buri muntu uko byagenze, ko Habyarimana nyine yavuga ko nawe nyine yatubwira ko nawe tumvikana ko umuntu umwe yakora kudeta, inuza asosiye. Nibwo ndakubwira ngo ko byagenze, yarabikoze
gusinyira ko twafatanije ariko ibyo yakoraga yari yabirangije kuko nagasage yakubwiye ko bababwiye ibyo bakora akava bakajya mu mirimo ntiyongere kujya gushaka ibintu ukajya kubona ko abandi bagiye. Colonel Simba ndagushimiye cyane ku bw'aka kanya wongeye guha Ijwi ry'Amerika. Tugaruke gato ku byo Colonel Atanazi Gasake wari komanda wa Bataillon de Reconnaissance muri 73 yavuze. Ijambo turariha Alexis Uwayezu, umwe mu batwumva ukurikirana cyane Ijwi ry'Amerika. Nta wundi mwirondoro yaduhaye, atuye mu Bwongereza. Alexis Uwayezu, kaze neza ku Ijwi ry'Amerika. Igitekerezo cyane ikibazo mbaza ku byerekeranye n'ikiganiro cya mbere cyahise, aho mwabajije Gasake uko Habyarimana ari ntajye kumushaka i Kanombe, ahubwo yavuze ko yagiye kumushaka aho yari ari ahandi hantu direkito mahita amubona. Ariko mbere gato umudamu we yari yavuze ko abantu baje kumushaka bandi nyuma y'uko agarutse avuye ku Gisenyi gutegura ubukwe bwa murumuna we, asanga umudamu we yatetse, amubwira ko biri bamushaka, arafungura ajya kwiryamira kuko ntiyashakaga no kubyuka. Nkasanga ikibazo cyawe, nkasanga aho bavuga ko batari bazi byari birimo kuba nta ruhare bari bafitemo, sinumva ukuntu umushefu w'ikirenga w'ingabo z'igihugu ariwe perezida wa repubulika ahamagara shefu wa eta majoro minisitiri w'ingabo ariwe Habyarimana icyo gihe wakumva adashaka kumwita, yamenye ko uwo munsi yari wamushakisha akumva adashaka kumwitaho nk'uko umudamu we yabivuze. No kuba yaramenye aho minisitiri w'ingabo ari abandi bari bamubuze, ubwabyo bigaragaza ko afite amakuru arenze ayo yatanze. Numva yari akwiye kudusobanura birenzeho. Ndagushimiye cyane ku bw'aka kanya uhaye Ijwi ry'Amerika. Murakoze cyane, namwe ndabashimiye. Sinshidikanya ko mu bakurikiranira hafi ikiganiro muri Isanga hari abakomoka ku banyapolitiki bafashwe bakaburirwa irengero. Nanone birumvikana ko tutabasha guha bose ijambo. Muri aka kanya ndifuza guha ijambo Albert Bizindori, n'umwana wa Ludovico Bizindori wari umuyobozi w'ikigo cya ONACO, ikigo cy'igihugu gishinzwe ubucuruzi. Albert Bizindori atwaje ijambo bagenzi be. Ikaze kuri radiyo Ijwi ry'Amerika. Murakoze kunyakira. Nibutse yuko uri umuvugizi w'abana bakomoka ku banyapolitiki bafashwe bakicwa nyuma ya kudeta yo muri 73. Nyuma y'ibi biganiro bibiri biheruka kumvikanira ku Ijwi ry'Amerika, urabivugaho iki? Ikintu cya mbere mbivugaho bwana Venuste ni ugushimira ko imwe mu ntego zacu byari uko bivugwa ko bitagumya gucecekwa, kuko kuri twebwe kubiceceka byari uburyo bwo kubica bwa kabiri. Ibyishimo byacu bya mbere ni uko bibasha kuvugwa kandi mu babivuga hakaba harimo n'ababigizemo uruhare. Ibyo nabyo biri mu bidushimisha ko nabo babasha kuvuga. Ni byiza, ibyo turabyishimiye, ariko dufite ingingimira kubera ko dusanga hari ibibazo byinshi kibura ibisubizo, cyangwa se tugasanga hari ibintu nabyo bivugwa mu buryo usanga bisa nkaho tutabyita ukuri neza ku bwacu. Twarabivuze dutangira kino kiganiro, Ijwi ry'Amerika ryashatse guha abanyarwanda urubuga kugira ngo bashire iyo ngingimira. Ngaho rwose imare agahinda. Murakoze Venuste. Ndahera ku byavuzwe bijyanye n'ijoro ry'uwa kane rishyira uwa gatanu Nyakanga. Ibibazo umuntu yibaza ni ukurikije ibyo Colonel Serubuga avuga, ukurikije ibyo Kapitene Gasake nawe avuga, muri iryo joro habaye iki koko? Ni ikibazo gikomeye. Ikibazo mbese cya mbere nibaza, Perezida Habyarimana yahamagawe umunsi wose, uyu munsi wa kane Nyakanga. Ikibazo cya mbere twibajije twebwe ni nka Minisitiri w'Ingabo, ese ni ukubera iki Perezida wa Repubulika amuhamagara akirirwa umunsi wose atamwitabye, ndetse yanataha umufasha we yamubwira ko yahamagawe ntiyitabe? Ni ibintu bitumvikana, ni ibintu bidasobanutse na gato. Donc icyo ni cyo kibazo cya mbere twibaza. Noneho
ikibazo cya kabiri yagiyeyo aritabye. Uko rero twe tubyumva mu buryo butandukanye. Bamwe bakubwira ko yagezeyo agasanga abantu bicaye muri salon, nibyo Colonel Serubuga yatubwiye, asanga abantu bicaye muri salon. Ariko nanone wakumva ibyo mugenzi we Sebatware nawe uvuga ko yabibwiwe na Perezida Habyarimana avuga, bakubwira ko Perezida Habyarimana yagarukiye ku muryango, ngo yarebye akabonamo abantu bakirukanka, noneho we agahita yisubirirayo. Icyo ni cyo kimwe mu bibazo twibaza. Umuntu ashobora no kukibaza akurikije ibindi byinshi yagiye yumva, ariko ahangaha wenda bizagira igihe cyabyo. Hari ibyo abantu bavuze bikwiye gufasha abanyarwanda gutekereza no kugira ngo babone ibisubizo. Ngira ngo wumvise n'ibyo Nkezabera yavuze, avuga neza yuko Habyarimana abibwire yuko nta sasu ryavuzwe. Ibyo ngibyo rero ni ibintu nuva ikibazo cyarabonetse kandi cyaragaragaye, ntabwo twabibaza ababivuze ku gutanga ibisubizo kubera ko ibyo bavugaga barabivugaga. Ahubwo reka nkubaza, ariko duhite dukomeza, urahita usubirana ijambo. Mwebwe nk'abo bana mw'ibyo mwicaye muvuga kuri iryo joro ry'uwa gatanu, abo bana ba Kayibanda bari bahari, bababwiye ko byagenze gute? Nibutse yuko nawe papa wawe yagiye muri abo bantu bafashwe, ariko mwamenye iki kuri iryo joro ku buryo bavuga uti twebwe tuzi neza yuko byagenze ukundi? Ibyo mvuga ntabwo biragenda muri bisobanura ko byagenze ukundi. Ubwo ndakubwira ibyatubayeho ku giti cyacu. Ikintu nzi nabonye nk'umwana mutoya ni uko ku itariki ya 4 umunsi wose hari abantu bakomeje kuza mu rugo. Ku itariki ya 5 umubyeyi wanjye Rudoviko Bizindori yagombaga kujya mu ruzinduko mu mahanga, yagombaga gufata indege mu gitondo kare ku itariki ya 5 Nyakanga akajya muri misiyo yagombaga kumaramo ibyumweru birenze 2 mu bihugu by'i Burayi. Uwo munsi abantu baje kumureba inshuro nyinshi. N'ubu ngubu ndakibaza, nagerageje no kubaza icyo kibazo umukecuru wanjye nta gisubizo yakimpereye. Abo bantu baje inshuro nyinshi kubera iki? Abo bantu ni abasirikari, ni abasivile, abo bantu ni abaki? Bari abasivile, ariko bakaba abantu ntigeze mbona mu rugo rwacu na rimwe. Utavuga ko ari inshuti ze zamusuraga. Hanyuma umubyeyi wacu yatashye, yaje gutaha mu masaha ya 3 z'ijoro, arirambika, araruhuka. Hanyuma hari mu gicuku kinishye, twumva inzugi bari kuzikubita, bakubita inzugi. Mukuru wanjye Robert arabyuka ngo ajye kubakingurira. Aho papa yari mu cyumba aramubuza, aramubwira wikingura. Robert asubira kuryama. Hanyuma tugumya kumva urwo rusaku, ubwo ntabwo twongeye gusinzira ko twari dufite ubwoba. Ariko haza kugera igihe tubona urwo rusaku rurahagaze. Muzehe arabyuka, arebera mu madirishya, agira gute n'iki, asa nk'ubaye rasure, arasohoka afata imodoka aragenda. Yagiye hehe? Ibyo nkubwira n'ibyo numvise, batubwira ko yahise ajya kwa Bizimana. Kwa Bizimana rero akaba ariho yafatiwe nawe kuri iyo tariki ya 5 mu ijoro ryo kwa 4 rishyira 5 Nyakanga. Kuva icyo gihe ntiyongeye kugaruka. Ntabwo wigeze umenya impamvu yagiye kwa Bizimana muri iryo joro, kandi yari amaze kugira ubwoba? Mbese abo bantu bakomangaga baje kumuhamagara, bakomangaga se baje kumugirira nabi? Ntabwo wigeze umenya impamvu yafashe icyemezo cyo kuva iwe akajya kwa Bizimana? Ikintu ntekereza ni uko Bizimana yari umusirikare, bakeneye kumenya amakuru ku muntu w'umusirikare, ku muntu uzi ushobora kuba yabasobanurira impamvu hariyo muvumo y'abasirikare. Icyo ni iki cya mbere. Icya kabiri, abantu babwizanyije ukuri. Muri Kigali mu nzego z'ubutegetsi yaramazemo igihe kinini harimo umwuka mubi ujyana kuri kudeta, ku buryo umuntu atatinya kuvuga ko hari hagiye hariho abantu bari mu dutsiko runaka, abantu bafite abo bisanzuraho, abo baganiraho, abo bishyikiraho, abo bumva bari kumwe. Nkaba ntekereza ko umubyeyi wanjye Bizimana yari umuntu barakiro rassuré par rapport ya situation yari iri mu gihugu, akavuga ati reka tujyeyo n'ibyo n'icyaba cyose turi kwa Bizimana. Ndaba ndi kwa Bizimana, ndibwira ko ashobora kuba yaranatekerezaga ko n'abandi bariyo cyangwa yabimenye. Ibyo byose telefone zarakoraga, ndavuga telefone zo mu rugo, warangiye nuko mbibona. Nyine umuntu yakwibaza ati ko telefone zakoraga,
kubera icyo atatelefoniye Bizimana ngo amubaze amakuru uko ameze, anamubwira ati bigenze gute, kuki umuntu agomba gufata imodoka agasohoka mu ijoro atari n'umusirikare, yari umusivili? Impamvu nge numva isobanutse iyo telefone wayifata ukabaza uko ibintu bimeze, ariko muri icyo gihe cy'ubwoba cyo kumva uri udafite security yawe, ngira ngo ikintu cya mbere wumva ukeneye gukora ni ukuba uri kumwe n'abantu wizeye, wumva ufitiye icyizere kurusha kuri wenyine. Ngira ngo kuba kumwe n'abandi bumvaga bibatiza ingufu cyangwa se bishobora kugira icyo byabafasha kugeraho. Nk'uko twabisezeranije abumva y'Ijwi ry'Amerika, kino kiganiro kiribanda ku ifatwa n'ifunga ry'abo banyapolitiki, ariko kubera ko twabanje guha urubuga abafite icyo bavuga ku biganiro byacu bya mbere, ni nacyo Albert Bizindori yaziyeho kugira ngo agire icyo avuga. Ariko Albert, kubera ko ugihari, nagira ngo ukomoze gato ku ifatwa n'ifungwa, kubera yuko wambwiraga yuko umubyeyi wawe kuva yagenda kuri iyo tariki ya 5 nijoro atongeye kugaruka. Urugendo yari afite rwo kujya hanze y'igihugu, i Burayi n'ahandi, ntiyarukoze. Hari akanunu mwigeze mumenya kaho yafungiwe nuko byamugendekeye, hanyuma turangiriza aho ngaho, ariko ndifuza ko wagira icyo ubimbwiraho. Icyo kuvuga kirari, kandi icyo kiri bwumvishe ni uko mu by'ukuri bariya abantu bafatwa bwa mbere, bagifatwa ku itariki ya 5 Nyakanga, hagomba kuba nta mugambi wo kubica wari uriho. Umugambi wo kubica waraje nyuma. Ndasobanura impamvu zabyo. Umubyeyi wacu yafungiwe ku Gisenyi, mu myaka ya mbere yafungiwe ku Gisenyi. Muri icyo gihe yarafungiwe ku Gisenyi, hakaba hari muramu we, ni ukuvuga umugabo wa mushiki we, wari ukuriye ibitaro byo ku Gisenyi. Mu byumweru cyangwa mu mezi ya mbere, ntabwo navuga igihe byamaze, yahawe uburenganzira bwo kumugemurira. Yaramugemuriraga, akarya ibiryo bivuye aho ngaho kwa muganga. Ndetse n'ikimenyimenyi, sogokuru wacu, ni ukuvuga umubyeyi we w'umugabo umubyara, yabashije kumubona. Yafashe urugendo ava aho yari atuyeho, turi twese icyo gihe muri komine ya Nyakabanda, ajya ku Gisenyi, abasha kumubona. Ndetse n'icyo gihe papa yandikira umukecuru ibaruwa, ahantu yamubwiraga ko aho bari nyine ni gereza, bamubwira ubuzima bukomeye bwa gereza, anamubwira ati ndamutse nsohotse muri ibi bintu, ikintu cyitwa politike kwa heri, ntabwo nzongera kwinjira muri politike, zasaba akazi kajyanye n'ibyo nize. Nibutse ko umubyeyi wanjye yari afite doctorat muri economie financière, aravuga ati njyewe nzaka akazi mungerekeye ibyo nize. Ati kandi hagati aho udufaranga dufite kuri konte ugumye dukoreshe abana bige. Icyo gihe twigaga muri Kigali, twigaga muri École Belge Somara. Aravuga ati abantu bagumishe muri École Belge bagumye bige, n'udufaranga dufite ubarihire utegereje ko ngaruka. Ni ukuvuga ko nta kintu cyamwerekaga ko bazicwa, ko ibizakurikiraho bizaza. Ubu icyo gihe ari ku Gisenyi. Nyuma yaho rero ibyabaye, uwo muganga baramwimuye bamukura ku Gisenyi, hagati aho n'umubyeyi wacu nawe baramwimura bamujyana mu Ruhengeri. Ubwo rero ageze mu Ruhengeri nibwo twatangiye kumva ibijyanye ibyo mwese muzi mwumvishe byanditswe. N'icyo gihe twatangiye kubyumva bya torture zikomeye. N'iki nta kintu na gito tuzi gishobora kitubwira ngo yapfuye igihe iki n'iki, yapfuye muri ubu buryo. Nta information n'imwe dufite aho ngaho, tuzi gusa ko yagiye mu Ruhengeri. Ibyo ngibyo nibyo kino kiganiro ku Ijwi ry'Amerika kigerageza geraho, gushakisha, duhamagara abantu benshi bagiye babigiramo uruhare, babizi, babibonye, babihagazeho. Tukaba rero tuzabigarukaho mu kiganiro cyacu gitaha, nabyo tuzaheraho. Ndagushimiye cyane Albert Bizindori, ariko nagira ngo ubwira abumva Ijwi ry'Amerika gatoya mu magambo abiri. Umukanya wavugaga yuko papa wawe yari yifuje yuko mwakomeza kwiga muri École Belge, ariko i Nyakabanda aho mwari muri nta École Belge yari hari. Mbese mwashoboye kwiga, byagenze gute? Twagiye i Nyakabanda, heureusement pour nous, twasanze sogokuru nawe utari umugabo ukuze cyane, kandi nawe yari umugabo ujijutse, n'umugabo wari warabaye burugumesitiri, yaratwakiriye
nta n'inzu twahagiraga nabyo mbivuge, atwakira mu bandi bana n'umubyeyi wacu, hanyuma twiga mu ishuri abandi bana bose bigagamo. N'ingorane zikomeye kuko nko kwandika ikinyarwanda, gusoma ikinyarwanda ni ibintu tutari tuzi gukora neza, ariko abana biyadapta vuba cyane, twariyadapse, tuba abana mu bandi, twiga gukina nabo, twiga kwiga twicaye ku mihirima, niho u Rwanda rwari rugeze. Ntabwo ari ibintu twabibayemo avec esprit y'abana, dufite une famille qui nous appuie, mu bushobozi yari ifite tubasha kwiga. Twarize, nize mu seminari, niga muri université, voilà. Donc mu ngorane nigeze kugira ubu ikindi gihe mvugaho, ariko avec la persévérance n'ubushake nabashije quand même kwiga. Urakoze cyane Albert Bizindori, ngushimire byimazeyo kubera aka kanya wahaye Ijwi ry'Amerika. Murakoze Bwana Venuste, namwe ndabashimira kubera ibi biganiro mwatangiye. Nizere ko bizakomeza kandi bikazatuma ukuri dukeneye kubasha kugaragara. Murakoze. Mukomeje kumva Ijwi ry'Amerika muri kino kiganiro muri Isanga. Natumiye umutegarugori, yari inkumi icyo gihe, ndavuga muri 73, yitwa Immaculata Mukamugema, atuye mu Budage. Namutumiye kubera ko yabonye ibyabaye. Yakoreraga mu nzu y'ubucuruzi bw'inkweto yitwa Bata, inzu yari hafi y'umuryango mukuru wa Perezidansi. Kuri uwo muhanda niho habaga urujya n'uruza rw'imodoka n'abantu, niho hari za minisiteri hafi ya zose. Nubwo atafunzwe, ubutegetsi bwa nyuma ya kudeta bwamuciye mu mujyi, ahagarutse arahafatirwa, arafungwa, yitirirwa ibikorwa bya politiki. Kandi abanyapolitiki tuvuga hamwe muho baguye yarahabaye. Gusa nanone kuba twumva ibyaza gusobanura ni ibitekerezo bye n'ibyo avuga ko yabonye yanyuzemo, siko kuri twabahamirija. Immaculata Mukamugema, ikaze ku Ijwi ry'Amerika. Itariki ya 5 Nyakanga yagusanze he? Kudeta yasanze ndi muri societe Bata, donc ndi muri Bata harya kuri Plate Kigali. Nari gerante wayo, nahageraga kare kubera gutunganya akazi kaze gukorwa ukuru de la journée, donc nahageze kare. Hanyuma ngiye kubona mbona ibintu byose, mbona nta bantu bahita mu mujyi. Kuri radio nta biganiro byatambukaga, tukumva ibintu militaire gusa, twibaza ibyabaye ibyo ari byo. Hanyuma bikubitana nuko mon père yari yaharaye, ariko ntabwo yari yaraye iwanjye, yari yaraye i Kigali. Noneho aza yirukanka ansanga muri Bata. Nanjye mbona nta mukozi uza ku kazi, mbona nta kintu kinyeganyega. Noneho arahambaza ati ese mwana wanjye, ati byagenze bite? Ati ko numvise indirimbo militaire, ati nkumva ataho abasirikare ntibakoze kudeta, ataho igihugu nticyaba cyafashwe. Ati niba cyafashwe rero, ati Kayibanda ubu ngubu wamenya ari hehe? Ati Kayibanda yaba wenda ntibamwishe cyangwa ntibamugiriye nabi. Afite impungenge kuri Kayibanda, yibaza aho Kayibanda yaba ari. Ndabwaye nanjye ntabwo mbizi, nicaye ahangaha, umunsi n'ugitangira turamenya ibyo ari byo. Aho maze gucya gato mu ma 5 cyangwa 5 n'igice, nibwo za komunike zatangiye kuri radio, noneho birafutuka, twumva ibyabaye ibyo ari byo. Hari ikintu warabonye kidasanzwe aho mu mujyi bamaze kuvuga ko kudeta ibaye? Hari abantu bafashwe wabonye? Hari abafashwe wumvise? Wabonye iki? Bavuga ko abantu bose bagomba kuguma mu mazu, nta circulation yari mu mujyi, twagombaga gutega amatwi radio. Nakomeje kumva radio, nta kindi, nta makuru yandi numvaga. Nta nubwo bavugaga, batangazaga abo bafashe, nta nubwo bavugaga ikintu cyabaye. Bavugaga gusa ya matangazo abanyarwanda mwese mwumvise, aho bavugaga ko ingabo z'igihugu zafashe icyemezo cyo guhagarika ubutegetsi bwari buhari. Twari mbese mu bintu byo kwibaza ikigiye gukurikira. Twumvise ibibaye, ariko nta kintu umuntu yabonaga direct. Hanyuma bukeye bwaho wagarutse ku kazi, urakora uko bisanzwe, akazi kawe ntabwo kahagaze? Ntabwo akazi kahagaze, ariko abantu bose babonaga bagenda bigengesereye, bafite ubwoba. Bandi bavuga yuko ngo ntabwo bagomba kugira, ko ibintu bigomba gushobora gutangira, ko nta kibazo gihari. Nkabona nyine ibintu byose biragenda gahoro. Abasirikare nibo batambukaga mu mujyi mu majipe,
bavugira muri wo parereri bavuga ko abantu bose bagomba kutuza bakaguma hamwe ko nta kibazo gihari nk'uko nabyumvise nuko nabibonye. Immaculée Mukamugema naguhamagaye muri kino kiganiro kubera yuko uri umunyarwandakazi uzwi cyane, wagize ibibazo bya politiki, icyo gihe wari umukobwa w'inkumi, ndavuga muri 73. Naguhamagaye kubera yuko abagize uruhare nyuma ya kudeta mushobora kuba mwarakoranye, biravugwa ko mushobora kuba mwarakoranye na bamwe kubera ko bugeze no gufungwa. Mbese hari imikoranire waba waragiranye na bamwe mu bagize uruhare mu gufata abanyapolitiki bakurikiyeho nyuma ya kudeta? Hari abo mwaba mwarakoranye? Nta muntu twakoranye mu bantu twafunganye. Nafunzwe mu rubanza rwitwaga urubanza ngo rwari izindi na bagenzi be, dufungwa bavuga yuko ngo abo bantu ngo bari bagiye ngo gukora kudeta. Jyewe nayo nabajijwe, nayo nahawe interrogatoire imbere yo gufungwa au sujet de tract. Impamvu nari nkubajije nagira ngo umbwire niba utarigeze ukorana na Lizinde wari ushinzwe iperereza mu Rwanda, niba nta makuru wigeze umuha, nimba nta makuru yigeze agusaba, wigeze ukorana nawe? Si ubundi bagufashe bagukura hehe? Wari uri mu ntoki ku buryo ukora kudeta? Hari politiki wakoraga? nta politiki nakoraga. Agiyewe bamfata, nakoraga kuri kontwari ya Sabina, baza kumfata saa sita, wamufasha arambaza tese ati hari ikintu uzi kuri kudeta, hari ikintu uzi bagufatiye? Ndavuga ntigewe se mumfatiye iki, ubundi habaye iki, byagenze gute? Mbere yo kumfata ariko nari nakorewe interrogatoire, narabajijwe n'umugabo witwa Nibiragabo, batubarije mu Kiyovu, ariko yari yarambajije, nari nakoreshejwe interrogatoire kunyuza kuri za tract zari zarasohotse mu gihugu zaningaga ubutegetsi zivuga les abus du pouvoir. Hanyuma rero icyo gihe bambaza niba narabonye tract, narasomye tract. Ndavuga ni tract gihe narazibonye, nabonye tract iyi n'iyi. Ese wazibonye ye? Nitwabyutse mu gitondo tugiye ku kazi, igihe nzamutse ngiye ku kazi, zimwe zari ku muhanda, nanjye byari byatagaye ku muhanda, nanjye ndatoragura ndasoma. Abantu bose nabonaga bafite impapuro mu ntoki, nanjye ndafata ngasoma. Hanyuma maze gusoma ngera kwinuza, mvugana n'abandi nabo usanga bafite, tukaya tuzeshanja, umwe avuga ati ngiye mfite iyi, undi afite mfite iyi. Nuko byari bimeze mu mujyi wa Kigali. Ni ibipapuro barajugunyanze mu mujyi, ubonye urupapuro cyangwa uruturaguye hasi, urubonye kuri mugenzi we ati genda afite igipapuro kivuga ibi n'ibi, kirimo abantu ngo baba baribye umutungo w'igihugu, kirimo abakoze ibi n'ibi, none tukajya tuzihererekanya. Ibyo rero njye narabyemeye. Kuba umuntu yasomye urupapuro atanditse, atoraguye, kandi urupapuro rutanasinye, tuvuga nta kibazo kwemera ko urupapuro warubonye. Ibyo bavugaga ngo byanditswe na Birara yari muri Banki Nationale, twebwe tugabazwa ku mpapuro zanditswe n'abantu, abazanditse bahari. Nkabona hari ibyo bintu bitumvikana. Ngenda babwira nti impapuro nazisomye, impapuro ndabibemera ko nazisomye, maze no kwemera ko nazisomye, mbabwira n'abantu nka babiri neretse, kandi abo bantu ntawe wabafunze. Ni jyewe wafunzwe. Ni wowe wafunzwe, Immaculée Mukamugema. Uyu wari umusogongero, kubera yuko igihe nikigera cy'urubanza tuzagutumira muri kino kiganiro, cyane cyane tuzagutumira kubera ko wafunganywe n'umuntu witwa Theoneste Lizinde. Nagira ngo uduhe umusogongero w'ibyo abantu bazumva hano kuri kino kiganiro. Lizinde waramwumvise aburana, mwarafunganywe muregwa ibintu bimwe. Umunsi wa mbere Lizinde aburana, twibutse mu masegonda make yasigaye mbere uko tuha umwanya abandi, niki tuzaheraho wibuka Lizinde yavuze kuri uwo munsi kugira ngo tuzagikomerezeho? Ikintu nibuka cyavuzwe nuko Lizinde ageze mu rukiko yavuze ko adashobora kuburana urubanza rwe hatari Perezida Habyarimana na Protais Zigiranyirazo, ko abo bantu ko ari babiri, ko ngira ngo bamuregaga ibintu by'urupfu rw'abanyepolitiki b'igitarama,
avuga ati ntabwo nshobora kuburana uru rubanza perezida Habyarimana na Protais Zigiranyirazo badahari. Urakoze cyane Immaculée Mukamugema. Washington, Ijwi ry'Amerika. Nyuma y'amagambo y'Immaculée Mukamugema avuze ijambo ngiye kuri Protais Zigiranyirazo wari prefe w'icyahoze ari prefecture ya Ruhengeri igihe hari hafungiye abanyapolitiki ba Repubulika ya mbere. Arasubiza Mukamugema atubwira impamvu Major Theoneste Riginde wafunzwe wari ushinzwe iperereza agafatwa akimara guhindurirwa imirimo atemerewe kuburanira mu ruhame. ngira ngo nuko nibyo nibwira Rizinde yaratangiye kuvuga yataka abantu kandi batari buze kwidefanda bonko yaratangiye ibintu kuzana ibintu yataka abantu nta temwanyaje ziza kumuvuguruza gishobora kuza muri urwo rubanza niko mbitekereza icyo gihe abacamanza bari bahari ngira ngo hari n'abantu benshi hari abantu bavuye ni Kigali bavuye hehe babikurikiraga simbizi jete prefe icyo gihe Ruhengeri ariko ntabwo nashobora kuvuga ngo nimukore iki cyangwa reka ibi ngibi yaratangiye kuvuga nk'uko yavugaga ko ari abamutumye ko bigenze bite sinzi niba hari umuntu washoboraga kuza kubivuguruza icyo gihe uko urubanza rwari ruteye ndumva bari bamusabye kwisobanura kuvuga ukuntu abo bantu bapfuye ariwe bategekaga gereza speciale noneho rero mu gihe cyo kwisobanura ahubwo atangira kubyegeka ku bandi atangira kuvuga ko abantu bari babizi sinanibuka abandi yabishyizeho icyo gihe aburana abantu yabishyizeho ni wowe yabishyiragaho yabishyiraga kuri wowe akabishyira kuri akavuga nyine ko umuntu ugomba kubibazwa birumvikana ko ari perezida Habyarimana akavuga ko wabaga ubizi kubera ko wigereragayo arivugira ngo au cours de la première audience donc ntangiye kuburana bwa mbere bamaze kunsomera ibyaha ndegwa umujuji yampaye mikoro ati ntangiye kuvuga ku mugaragaro gushyira amajwi ku mugaragaro perezida Habyarimana na muramu we Zigiranyirazo mikoro barayinyaka kugira ngo abaturage bari hanze batamenya ukuri niko byanditse none urumva icyo gihe urubanza yaratangiye kuruhindura ibimenyetso se yatanze by'uko ari Habyarimana wamutumye cyangwa ari muramu we wakoze inikere konke intervention hariyo yatanze ibintu bavuga kuri Habyarimana ni image bashaka guternisa kandi rero ndakumenyesha ko hari abantu bamwe baba barakoranye na Habyarimana bazi ibintu bye bazi amabanga ye bagize ariko bageze aho bakagenda bamuhinduka kubera ko atagiye muri attitude runaka atemeye umugambi wabo Venuste hari ikintu gikomeye cyane abanyarwanda sinzi ukuntu bazabana Habyarimana ntabwo yigeze yanga abanyagitarama pas du tout ariko l'entourage politique nakubwira ngo iki ibintu biraruhije hari abantu bashobora kuba bari kumwe bafite umugambi umwe ariko umwe yaba adakurikije icyo umugambi runaka wundi ashaka nonsoma akamuva iruhande ahubwo akamusenya akamuhiga ibyo ni ibintu bibaho gusatira yakoranye na Habyarimana yagize confiance yabaye secrétaire général imyaka igihe kirekire ariko wumvise ibintu avuga kuri Habyarimana
yewe simbizi hari n'abandi bumvikanaga nawe bari kumwe bagiraga bate ariko bagiye bamuhinduka kubera ko atakurikije inama zabo zo gufata nabi abantu. Yashakaga ko abantu b'u Rwanda buri muntu icyo ashoboye gukora cyiza yagenda akagikora. Noneho bashaka kwikubira, abantu bagashaka kwikubira ibintu bya regionalisme mondial. None kugira ngo iyo regionalisme itabaho nuko abo banyenduga, abo banyagitarama bamenye ukuri uko ibintu byagenze, aho kugira ngo abantu bafate abanyaruhengeri cyangwa abanyagisenyi bose babegekeho ibyabaye, bavuga bati bino bintu ntabwo byakozwe n'abanyagisenyi bose, ntibyakozwe n'abanyaruhengeri byose, byakozwe n'agatsiko kamwe k'abantu bakeya. Wowe impamvu nakubaje nuko bakuvuze, abantu bavuga bati yari akomeye, yari prefe, ibintu byose yabaga bizi. Mon Dieu. Ibyo ifo ko baternisa a quelque sorte l'image y'umuntu utaremeye kuba verisite mu migambi bari bafite. Malheureusement hari ibyagiye bimucika bigakorwa asonesi abimenye ari trotard, ariko ngira ngo urubanza rwabereye mu Ruhengeri kuri ibyo byerekeye la mort y'abanyapolitike baturutse Gitarama, ibyo bintu byaravuzwe icyo gihe. Mon cher, hashize imyaka 47 abantu bapfuye, abana babo ntabwo bazi aho bahambwe. Hari abahambwe mu Ruhengeri, hari abahambwe ku Gisenyi, hari abahambwe mu Rwabayanga. Nkawe nk'umuntu wari umutegetsi icyo gihe, nk'umuntu w'umubyeyi, iyo utekereje yuko nyuma y'imyaka 47 abo bana batazi aho base bahambye, batazi nuko bapfuye, ibyo ngibyo ubitekerezaho iki, ubivugaho iki? Birababaje, biteye agahinda. Abahazi bashobora kuhamenya, ni ugushakira nyine mu babikoraga, babicaga, bajyaga kubahamba, bagiraga bati birababaje. Uburyo bwose bushobora gukoreshwa kugira ngo umuntu ashobore kuba yabona abo bantu, abo mu miryango yabo, bashobore kuba babaririra, kuba babashyingura niba bishoboka mu buryo ntakwifuza uwo ari we wese ku muntu wo mu muryango we. Icyo bashobora gukorerwa cyose bagikorerwa rwose. Kote Zigeranyirazo, ndagushimiye cyane ku bw'aka kanya wahaye Ijwi ry'Amerika. Urakoze Venuste, urakoze cyane. Ifungwa, iburanishwa, iyicwa nibyo tugerageza gusobanukirwaho muri iki kiganiro. Umuntu udufasha kubona zimwe mu nzira ni Colonel Serubuga, kubera ko yarimo rwagati ku ngoma iganje. Aratubwira abari bafite ububasha bwo gufata no gufunga. Gufunga, hari bamwe bavuga ngo ni abasirikari bafunze, no? Ni procureur wafungaga akurikije ibyaha abona ku bantu. Ariko se procureur Kavaruganda wagiye gufata abo banyapolitiki akabafunga, ntafate abana b'abahungu bari barisha abantu iyo mirambo ko mwari mwayibonye itemba ku iteme rya Kanzenze, Habyarimana yarayibonye, Kayibanda yarayibonye, nawe warayibonye. Abo bana ntimubashake ngo mubafate, kubera iki mutafashe abisha abantu? Yabaye Kavaruganda hari wamubaza gusobanurira uti kuki nta muntu wo muri komite d'isari wafashe. Wewe ni icyo kibazo nanjye nakumva gifite ishingiro, uko mbizi, kuko turi muri komite pour la paix et l'unité nationale twajyaga twarabagije tuti harafungwa baki n'iki, bavuga ko ibyo bibazo ari ibibazo bya procureur. Noneho ndetse
nyuma babanze kutubwira ko bariya bafunzwe bapfuye twarabagije tuti twasabye komite pour la paix tuti ifo ko hakorwa nkete izabwirwa abaturage baratubwira ngo ibyo ni sentimentale ngo muri droit ikintu cyitwa icyaha kiba gikurikiranwa n'ubucamanza kandi ubucamanza bwiyaderesa ku baturage mu manza zibereye mu ruhame ubwo turaceceka nta kindi twajyaga kugira. Narizinde aburana kandi yarashinjwaga kuba yarisha abo banyapolitiki abo muri 73 hari aho yasabye kuburanira kuri radiyo ntiyabihabwa. ubwo se ntabwo nari ministre de la justice ngo mbe nagusubiza. Ariko icyo gihe kamarade du 5 juillet twari tutagiye sinzi niba twari nta nubwo twari tugifite ijambo mu butegetsi. Ese ubundi buriya Rizinde iyo ataza gushaka gukora kudeta wo muri 80 agakomeza akibombarika agakora ibyo bamubwiye, ubundi kibazo cyo kuba bariya abantu barafashwe bakafungwa bakicwa cyangwa se bakicisha inzara cyari kuzigira kimenyekana bakanabura byari kuzigira bimenyekana. Yagumya kuba directeur de la sécurité no ntabwo byari kumenyekana. Ese ubundi niba ariko rero hari bamwe ntabwo njyumvikanaho na bamwe nabwo wakwibaza kuko muri organisation du ministère de la justice procureur de la république procureur général de la république niwe responsable des services pénitentiaires. Est-ce que wambwira ko procureur nta kintu yabimenyeho? Washaka kuvuga Kavaruganda? Niba ariwe wasinyaga dossier agakora dossier kugira ngo bajye gufata abantu no kugira ngo bajye mu rukiko. Nge ahubwo nigeze kubaza Perezida Habyarimana hari umukapiteni witwaga Nyamwasa sinzi niba waramumenye. Naramumvise. Yari jede muri etat major. Ntabwo akiza ku kazi. Ati baramufunze. Ntabwo nari mbizi. Garagara yuko abari bashinzwe renseignement cyangwa se abari bafite Ministeri ya Interieur cyangwa se na Justice nibo bafataga ibyemezo byabo agomba gufatwa, abandi ntabwo mwashoboraga kubimenya birumvikana. Procureur de la République nigeze kubyandika bari abana b'abapoliticiens babuze bigeze gusaba information ndabibabwira. Procureur de la République yigeze nk'uko yari akigera muri parike abwira ministre de la justice kuko ntabwo wumvikanaga cyane ko yasaba perezida akabareyimisa kugira ngo bafate ibyemezo hamwe. Icyo gihe nanjye perezida avuga ko mba mpari, noneho procureur de la République aba ari usaba ati ngewe niho nkigera muri parike kandi abakozi ba parike bashyizweho n'agatwa ati murabona ubwo ati siniwe mvuga ubwoko bwabo ati murabyiyumvira namwe ati nta muntu nzi nawe na confiance ati rero mbabwiye ngo bajye gukora ziriya nkete abantu basakuza ko ari kugira kubihimura ati abo muri parike simbizeye. Noneho perezida muri iyo nama dongo perezida Habyarimana yavugaga atese kadushyiremo ba OPG bo muri arume ati bahuze ari byo bakora muri polisi tarabasuprema ati abasigaye kuri polisi. Kavaruganda ati ntabwo mbizeye ati ndagupropoza ko ubwo umaze kuvugurura sûreté nationale ati abo bakizemo nabo wizeye ko wampa ko aribo bakora ziriya nkete préliminaire. Ati bityo bakora nkete bazirangiza bakaziha directeur de la sûreté akaguha dossier zirangiye ukazimpa nkaziga, noneho ngewe nkatanga mandat d'arrêt nge nkayiguha ukayiha abasirikari bagomba gufata abantu. Ati bityo ntibyatuma aya abasirikare ari abaki batavuga ngo hari abantu bari gufungwa ubutegetsi bitabizi.
yemeza ibyo. Niko Rizinde yagiye muri iza nkete nawe ubundi ntabwo yari sirote yijyanyemo. Kuntu procureur yageze aho akareka Rizinde akaba ari utegeka prison icunga abo banyururu, nicyo ngewe ntumvise. Ariko ubundi bose bari bafungiye mu Ruhengeri, mu Ruhengeri no ku Gisenyi. Mu Ruhengeri no ku Gisenyi ni Kavaruganda wateye afanini iyo nouvelle organisation yavugaga ufunzwe aho bamujyana. Kavaruganda no babitegekaga. Kavaruganda narizinde. Kavaruganda narizinde. Izo services zabo sesa. Kuki batabafungiraga i Nyanza cyangwa ngo bafungire Butare naho hari za prison? Manda yavugaga aho bamwohereza. Kavaruganda yarafite na susiti uporokirere wari mwingirije ki cordon ibyo bintu. Muri makeya iyo Kavaruganda za kuba kiriho wa mugani wanyu nawe nari kuzamubaza akambwira kura ko hari byinshi yajyanye ku rupfu rw'abari abantu no kwifungwa ryawo. Mani ikora ibyayo none se wagira ute? Nta kwibagirwa ko premier gouvernement de la deuxième république Kanyanengo yabaye ministre de l'intérieur de la fonction publique. Donc ko icyo gihe nyine abo bantu nyine nibo bari baziranye simbihamya. Nyuma y'imyaka 47 ubona bariya bana kimwe n'abandi banyarwanda byo bashaka kumenya ku byabaye bifite ishingiro, ndetse nanjye ibyo ndimo nk'umunyamakuru urumva ikiganiro tugeranye hari ishingiro kimaze, hari nicyo kizamarira abacyumva. Ndabona ndakubwira ko nanjye harimo benshi inshuti zanjye byarambabaje kumva ko abantu gupfa bakabura birakabije kandi rero binateye isoni ni n'agasuzuguro k'ubutegetsi. No gusuzuguza ubutegetsi, kuba uragijwe abantu bakakuburiraho, sinzi nta muntu utarababajwe na rura rupfu rw'abariya abantu. Ngewe vraiment no. Ni naho turangirije Colonel Terubuga, ndagushimiye cyane ku bw'aka kanya kandi ngushimiye iryo jambo urangirijeho ryo gukomeza abo bana batagifite ababyeyi babo. Ndabashimiye cyane. Merci beaucoup. Birumvikana ko mu mujyi wa Kigali n'ahandi mu gihugu habereye byinshi abenshi muri twe tutazigera tumenya, cyane cyane ko benshi mu babibayemo batakiriho, haba mu basirikare no mu banyapolitiki b'abasivile. Kuri iyo tariki ya 5 y'ukwa 7/73 Ijwi ry'Amerika yamenye ko Kapiteni Dominique Niyoyita wari umaze iminsi mike ashinzwe umutekano wa Perezida Kayibanda yavuye iwe ajya kuri Etat Major ntiyagarutse. Yari yiriwe yagiye mu kazi, ariko ntumbaze ngo yakoreraga he. Ntari namenya ese akorera kuri Presidence aje kuri Etat Major, ntabwo nari namenya ni he hafite biro. Noneho muri iryo joro ry'uwa 4 mu masaa 4 twararyamye, tuza gutungurwa na telefone yavuze mu masaa 7. Tubanza gusiganira kwitaba telefone, ariko ageze aho umuntu w'umugabo mu rugo yarabyutse yitaba telefone, agaruka ambwira ngo mu mujyi bimeze nabi, agomba kwitaba kuri Etat Major. Yagiye yambaye civil, yafashe imodoka twari tumaze iminsi tuguze, yagiye yambaye civil, afata ipistole agenda yitabye kuri Etat Major. Mu by'ukuri ayo magambo niyo nasigaranye ye, nta rindi jambo rye nigeze nongera kumenya. Yaragiye ntiyongeye ngo telefone ambwira ati nageze ku kazi cyangwa se nahuye n'impanuka iyi, nta kintu niyongeye kumenya cyerekeranye nawe. Njyewe numvaga nyine nk'umusirikare yari yitabye abamukuriye. Ubwo guhera uwo munsi ku itariki ya 5 ntongeye kumubona. Kuva kuri iyo saha ya saa 7 agiye ntabwo nongeye kumubona.